Blaze Rwanda. Ibiki? Ariko hari uzingo uzi uvuga ibiki? Komeza ibimbwira. Kajya ndangegera kandi ndebera ukunguza kandi umuntu narwo nza wa muhoro wanjye, ariko hari umuntu narwo narutema, hari umuntu narutema narwo nkaruhamba hano. Ndabaroga, ndabaroga, ndabaroga! Amana yanjye, ngandebe rwa rwana ntiruraza. Yewe, yewe, yewe! Iyo mwijima se! Ndabaroga, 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 ndabaroga! Nk'iki cyana nk'izi saha, mu by'ukuri n'ubu ngubu kiba kire sha. Ndacyereka sha ngo ndabaroga, ndabaroga, ndabaroga! Ndabaroga, ndabaroga! Rekezeho amazi. Ndabaroga, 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 ndabaroga! Mubwira, buriya nibyo dupfupfusha. Uzi ko uriya mugabo buriya yagurishije inka, akayirinda akayimara? Inka yose arayimara. N'amara yayo. Ntiyasigaza n'umurizo. Uriya mugabo none ni umwicanyi wa kintu. Niwe ugiye kuguza ariya mafaranga. Ngiye kumugoza, ariko sinzamwishyura be. Gusa umuntu wica umugore we wamwambura gute uhereye? Kumwambura ibyo byoroshye, ni nambuye barabafunga bose bepfiriya. Bahafa no gushobora kuba warabambura, ariko Kalisa azakarisa amabya ya dore ngaho ni Reka, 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 ibyo biterabwoba wifite. Ndabaroga, ndabaroga! Garuka hano wa ruzingo, ngwino hano. Nk'ubu uvuye hariya ruguru kumara iki nyine? Paza wangegera we! Fata vuba, zana ikibiriti mu nzu vuba. Zana ikibiriti mu nzu vuba, ruba rureba. Iryo ni iterabwoba, iryo ni iterabwoba. We tugende, ndakugurira icupa, urararusinda. Numva ngo yakinguye umugore we n'umwana we hariya mu mbuga. Ngewe ibyo ngibyo nta kintu biba bimbwiye, kuko ngewe iyo nakwambuye mba nakwambuye. Kalisa ntabwo Uri kumva ni imizimu, ndayambura natwe abantu bazima, ariko noneho nawe Runo rugegera, mana yanjye sha. Cana vuba, gira ucane duteke. Ndabaroga, ndabaroga! Kalisa numvaga aratekera, araterekera. Niyo mpamvu nara numva ibintu bigongera by'amapusi bisimbagurika. Wumva ko Bimanuka. winjiye. Ndi mu mukingi wanjye Wumva kwa ko- Ndereya, kwa Ndereya ehe. Umva ko wigera, Kalisa ntiwamwambura. Baya natujyana ngo Uzabigerageze. Uze ngewe muguze, ndakugurira icupa burinde buke, uri kumva? Ako reka nkubwiye wa cyana, nyoko wawe yarapfuye na musaza wawe, ubu urabona uzibeshaho ute? Reba nk'uburyo ruba hita fata woze iyo safuriya vuba, oze iyo safuriya se. Rero ndebera uyu si nguyu, nyoko siyapfiriye, sinamushyinguye hano. Oze iyo safuriya vuba uteka, urabona uzibeshaho warwana. Ndabaroga tu! Akira n'ibi, bikora, bikora! Ngandebera ubu se ko bizi nze mbyicane, ariko umenyeho uyu munsi ninaguha akajumba kamwe wa mwana wowe sha. Mama, akajumba kamwe se njyewe nanabwiriwe? Kanyumva ukuntu bungambye, kandi uzapfa nawe nkushyingure hano nk'uko nyoko cyamutabure uyu nyoko ubireba. Ariko mama nubwo yapfuye yamfataga neza, ko wowe uba ushaka no kuntema. Ntanagutemagura, ariko jyawe utanagira ngo ntanagutemagura. Mwarahanze. Nagutemagura nawe nkagushyingura hano. Nyoko nubwo namwishe Bakagufunga. Na nyoko naramwishe, nawe ujye Bakagufunga. ubyemera. Bakagufunga. Ntabwo wenda burana nawe. Kwica umwana ntabwo byemewe, ngo urame akajumba kamwe kuko ni wowe urakabona. Akankwihorera gomyo nsakuriza nyine, hari igihe wambwira nimba uvuye kubikura. Mba mvuye no kwinywera n'agapirimunsi n'akanuza, ukaza uvuga ngo urame akajumba kamwe. Ngaho Wowe se ntabwo by'ukuri. uvuye guhinga? Ntabwo nagufashije? Ngaha mu by'ukuri nyumvira umwana w'iki gihe. Bureka ndaje nkubarize umusaraba wawe nawe. Aba kamwe ako waruzi njye urongera kumbyimbyaho umutwe wa mwana we. Urukumva? Nawe kubyimbya hose. Tuza bawanjegeraho. Kandi mama, kandi mama. Kandi nyawe, kandi nyawe. Kandebera urukunguzi kandi uruntu narwo nzaru wa muhoro wanjye ari kure. Hari uruntu narwo narutema. Uruntu narutema. Hari uruntu narutema narwo nkaruhamba hano. Ngwino hano wanjegeraho. Tuza. Jya kuryama mu nzu wa mbwa we. Uruntu ubundi rwatuma mbaho. Ikijumba cyamwe ndakiguha nacyo hari igihe wakibura. Ndaguha igihe ushaka. Urwana ubu narusaga abana rwo ngarutema kororera nk'uruzimu se banjegeraho. Oh, yo nanga ingegera sha z'abanga wambuka nk'ubu rurize rubaye nzagushyingura nk'uko nyoko namushyinguye hano nawe nzagutema nkushyingure mawe. Ntagarura rero kanitekera ibijumba wowe. Ntagarura sebanga wanjegera cyanza ngo karu narukubita mama sebanga seba oh, seba sebanga wanjegera karurira wajya sha uruwanyoko namwishe aribyo dupfuye urukumva tuzanga mureka wowe ndabukuraza wowe ndabukuraza kandi wabibonye ikijumba kimwe. Hari igihe waba uri gukungura sha uzi ngo nyoko yagaruka dore na musaza wawe namwiciye hano kandi ingegera mana wazi ibyangombwa sha ubundi nanga ibya kuba narakubyaye ndabyicuza sha ndabyicuza. Sebanga wanjye geraho nzagutemagura na do nzagushyingura ngaho nyoko namushyingura nzagushyingura nk'uko nashyinguye nyoko hano uburyo ubimenya ukumva maze aha ngaha wanjye geraho saba bo noneho bimeze bite kari? Ni sawa ni sawa eh. Se bite sha. Ni sawa sawa nose noneho ko dore nanjye nekeye hano ni utujumba nari netse ngiye gushyiramo utujumba. Ugiye gushyiramo utujumba. Ko numva se inyana yabaye nyamweru. Rwarwana ngo senze ibyo baravuga ngo ikijumba kimwe wa mbwa we uba wabihingiye tazaba wangegera we. Umuntu ugatoteza umwana nyamara n'uwigimya bavuze uriya n'uwigimya bavuze Uyu oya abona nyina yarapfuye akagira ngo nawe nagutema utagira ngo nabo barahari. Zibangegera. Zimeze zite nyine? Eh? Nawe rwose kari rwose icyo kijumba kirashya ryari Ah, nanjye ugira ngo se nirereho ugira ngo najya no kubizana mwana. sha twicara. Mube mwicaye aho ngaho nta ribi. Ibijumba by'abatindi se shaho ugize ngo Ah, sha si iby'abatindi. Rwose noneho kari muragendwa n'iki noneho izi saha? Urashaka Eh, sha. amata ko y'ikimasa. Oya se kugira ngo yakwanga. Ako cya gikobwa cya Nuza kimwe cya gikobwa cya Sibomana. Kikiriza ibintu nagikoresha gusa ahubwo se tutaraca kure. Yaragitekuye. Wagikoresha uduceri aho ngaho nanjye ko aricyo cyangenzaga muri iri joro. Ibiceri se wa mwana. Oya wimakanira wagurishije ndakuzi. ikimasa na cya kibanza Nyine cya wa mudamu Cya kimasa ndabizi Tuwaze baho wa munguzi wakina iceceka narakigurishije. Bitwe n'inkuba ya saa kumi ya saa Nonse kari cyenda. ushaka ngahe? Kari nta kibazo niyo wampa nka gitanu aho ngaho nariyo naseka. Subizi se. Ni ukwemera urwarwa nose urabona Subizi nyine n'umugore wanjye ubu mpora mwishyuza nubwo yapfuye yagiye andi mideni utagira ngo urabizi nawe. Niwe wamwihutishije rega amakuru narayumije. Waryo ushaka ngahe? Kari nyihera bitanu aho ngaho. Eh? Ni nyiri ubwo ni nka gitanu cyonyine rwose urabizi sinarara icupa umuntu w'umugabo. Ntari bizi ni bitanu ariko urabizi nanjye ubwo ngubwo Bene wanjye bari kunjomba. Uyu ni musaza w'uru rwana ruba rurimo Ni cya kindi wakuye ku isi. Cya korode nyine hari ikindi se? Ariko cya korode cyari cyaravutse igihumbi kingahera. Ako reka mwana. Hari igihe yakuzukana ukagira ngo Ko njya numva ngo iwanyu niko muteye. Warya ngo ushaka angahe? Nyegoreza 5 aho ngaho so wabigenze sha. Blazer Rwanda. Biba byagoranye. Ni 5 ushaka? Kari ni 5. Ibi ndabiguha reya. Rwose buriya nicyo nkwemerera. Si 5000 se? Si Bavandimwe. Si 5000. Nicyo baberaho, nicyo Akira. baberaho. Akira, si 5000 ushaka se? Amafaranga asaturutse ka. Noneho nawe. Mba nanga kuyashyira mu nzu kugira runo ruzingo rwayi. Kari ubusobaye amafaranga ara. Akira sha 5 ibyo wibyibaza. Kari ubusubo wambwiza ukuri kukuntu ubika amafaranga mu gituro cy'umugore wawe koko. Umugore Umva yarahindutse ko. uzi impamvu se? Rurarwana se ko rwahita ruyiba rurwana njye sinjya none rumenyera. Biratangaje. Ayo mafaranga ashobora kuzajya kuvugira. Ubu ngubu n'aha hose wabitsemo ibiceri se? Oya, amafaranga yaraha ahubwo no mango harimo 2000. Kari ubusobaye amafaranga se azangarukara. Oya, ni 5000. Ya yamfatire turebe. Yamfatire rurabo. Ako mbwira nimba utabishaka nyasubizeyo. Mbwira. Oya, ntabwo narara icupa, ariko ntabwo narara icupa. Si 5000 ngwaye, ongera bizane nkwereke. Dore ni inote y'5000. Ni inote Si 5000. Nabibonye. Sumbereye umugabo. Niyo wapfa ukajya ikuzimu. warya Niyo wapfa amafaranga ukajya yo ikuzimu mva nkubwire. Akira ndayaguhaye. Niyo wapfa ukajya ikuzimu. Uri kumva? Nagusanga nkagutabura. Sinyaguhaye ku neza. Oya sinya mugende ntaribi. Tuzayazana mu bana. Ntaribi. Taza abana bawe baceceka aho ngaho. Se wankunguze wumva ukuntu kirara gikeneye akamiliyoni. Iyo nzu nzayigusohoramo. Rira rira. Rira igihe nagushyingurana na nyoko. Aho ngaho. Igihe nagushyingurana na nyoko sha wiriza ibyo ngibyo. Se aho ngaho. Ubundi waryamye. Uranze wa mbwa we, ryama vuba. N'ubundi ikijumba kimwe sindakirenze, icyo wakigira byose sindakirenze. Ikijumba kimwe sindakirenze. Nda ureka ikijumba. Gomya wirize. Gomya wirize. Nzagushyingurana na nyoko. Ubwire we nzagushyingurana na nyoko. Ibyo urimo urigira. Va kuri amatora wa mbwa we. Vaho. Kandi nakumenaho bino bintu. Va kuri amatora. Vaho. Va vuba. Sohokera mu nzu ugenda. Sohokera mu nzu wa mbwa we. Kandi ubu nzarwica. Nzagushyingura. Genda vuba. Genda. Saha genda. Genda ujye kureba ahandi urara wa mbwa we. N'umuriro kanze muzimye noneho utaza no kunyokereza n'ibijumba. Wikinde aho ngaho vuba genda. Blazer Rwanda.